Tuguhaye ikaze kuri channel ya Nutrimedi Plus muri kumwe nanjye mfite Yesu Leia. Uyu munsi tugiye guteka ibiryo by'umwana biryoshye bimeze neza kandi byujuje intungamubiri. Nibyo twateguye uyu munsi tugiye kujya ducishamo tujye mu gikoni tubigishe uburyo bwo guteka ibintu bitandukanye iby'abana ndetse n'abantu bafite indwara zitandukanye. Tugiye kujya tubaha amameni y'ibiribwa bitandukanye twatetse. Uyu munsi rero twatetse ibiryo by'umwana nk'uko mubibona bimeze neza, bifite amakulure atandukanye, amabara atandukanye, nk'uko ibiryo by'umwana bigomba kuba bifite amabara atandukanye. Ntabwo twabiseye kuko uyu munsi twatekeye umwana guhera ku mezi 9 kuzamura. Twakoresheje ikirero, twakoresheje umuceri, dodo, urunyanya, igi, igitunguru ndetse n'amavuta. Buri kintu cyose gifite impamvu yacyo. Umuceri ni ibitera imbaraga, dodo ziri mu birinda indwara, zirimo imyunyungugu n'amavitamine byiza ku mikurire y'umwana kandi bikamurinda constipation. Twashyizemo n'igitunguru, ni kimwe mu birinda indwara cyangwa se muri vegetables. Umwana nawe ntago abujijwe kuba yarya ibiryo bihumura biryoshye bimeze neza kandi twitaye yuko n'amabara yose arimo. Twashyizemo n'urunyanya, narwo nirwo twahisemo gukoresha, turarupilinga, dukuraho uruhu rw'inyuma kubera ko uru ruhu rwayo rw'inyuma ruraguye yuko umwana arudijera. Urunyanya rwawe rushobora kugufasha mu kuguha amabara atandukanye mu biryo ndetse ikindi rubonekamo vitamine C, nubwo ishobora kwangirika iyo itetse ariko rukabonekamo n'icyo bita lycopene, ifasha cyane ku bagabo ndetse n'abana b'abahungu kuko ifasha mu buzima bwa prostate. Twashyizemo na karoti ndetse n'ibintu byose bifite iri bara rya orange, bikizemo cyane ibyo twita vitamine A. Vitamine A idufasha cyane mu mikurire y'abana kandi igafasha cyane mu gutuma bagira uruhu rwiza no gutuma bareba neza. Nibi twakoresheje rero, umuceri twakoresheje hagati y'ibiyiko 2-3 binini, urunyanya rumwe, 1/4 cy'igitunguru, dodo ziringaniye na karoti, ikindi turaza gukoresha n'igi. Nk'uko mubizi ibice 3 bigize indyo yuzuye nk'uko hano mu Rwanda tubimenyereye, birimo kandi n'amavuta twayashyizemo kuko nayo ni ingenzi cyane ku bantu batari babizi mu biryo by'abana. Ni byiza yuko hagomba kuzamo amavuta kuko abakenewe. Tubanjemo umuceri na karoti kuko nibyo bintu dufite bikomeye. Ibikomeye nk'uko tubizi iyo duteka tubanza ku bintu bikomeye bitinda gushya, noneho akaba ari byo duheraho duteka. Hari abantu benshi batazi yuko umwana ashobora kurya umuceri. Umwana ashobora kurya umuceri nubwo benshi bavuga yuko ushobora gutera constipation, ariko iyo wawuhuje n'ibyangombwa cyangwa se n'imboga zihagije, umuceri umwana nawe arawurya kuko ni ibitera imbaraga, birimo ibitera imbaraga bihagije. Umuceri wacu uko mubizi ko umuceri utinda gushya, kandi umwana tugiye kugaburira si umwana ugitangira kurya kuko ntabwo twabinombye, ariko n'umwana ugitangira kurya dushobora kumukoreshereza nk'ibi biryo twatetse. Umuceri urawureka ugashya neza, wabona utarashya ukongeramo amazi. Karoti murabizi yuko nazo zirakomeye kandi turi bubisye, ahubwo turabinomba kuko hari igihe abana benshi ababyeyi babo baguma babasera muri blender, noneho bikarangira umwana atazi kurya ibiryo bidaseye. Uyu munsi rero nashatse kubereka uburyo ushobora guteka ibiryo bidaseye kandi umwana akabishobora. Twashyizemo cya gitunguru cyacu, urunyanya ndetse n'imboga zacu kuko byo bishobora gushya byihuse ugereranyije n'umuceri. Umuceri wari utarashya neza ariko ni ukugira ngo
bize gushyana n'ibitunguru n'urunyanya. Murabona ko amabara ni meza aravanze, dufite icyatsi, dufite umweru, dufite umuhondo, dufite umutuku, byose twashyizemo n'igi. Rero hari gahunda mu Rwanda yo gushishikariza abantu guha umwana igi rimwe byibura buri munsi. Ku bantu batabasha kubona izindi proteine cyangwa se ibindi byubaka umubiri bikomoka ku matungo, ubu ni uburyo ushobora kugaburiramo umwana wawe igi kandi ukarimugaburira mu bwoko butandukanye. Ushobora kumuhereza ritetse, ritogosheje, ariko ubu ni ubundi buryo nabwo ushobora gukoresha ukagaburira umwana wawe igi, kandi nko ku mwana utari kunda ntabashe kuribona, ntanumve kuriya kuntu rihumura. Kuko hari nk'ababyeyi twakira katubwira ati umwana wanjye ntago ajya yemera amagi iyo akiribona cyangwa akiryumva gusa ahita abyanga. Rero kuko twifuza gutekera ibi biryo bishobora kuribwa n'umwana uri hejuru y'umwaka, twashyizemo akunyu gakeye. Ubundi umwana uri hejuru y'umwaka niwe uba ugomba kurya umunyu, niwe uba wemerewe. Umwana wese uri munsi y'umwaka ubundi yagakwiriye kurya ibiryo bidafite umunyu, kuko impyiko ze ziba zicyoroshye zitarabasha kwakira umunyu. Kongeyemo amavuta meza ya extra virgin olive oil, twashyizemo nk'akayiko kamwe, kuko amavuta ni ingenzi cyane, adufasha mu gutuma vitamine ziri mu mboga, ziri mu nyanya, ziri muri ziriya karoti, cyane cyane vitamine A, byinjira cyangwa se bibasha kuba absorbed mu mara y'umwana. Nongeyemo amazi kuko nabonaga umuceri utarashya neza, ariko bifite ibara ry'umweru ni ryagi twashyizemo, ndetse n'ibi byose muri kubibona ko bimeze neza. Turabireka rero bigume bibire ku muriro mukeya kugeza aho umuceri wacu uri bubuhiye neza, ku buryo tushobora kuwunombesha ifoke umwana akawurya kandi akawumira. Nk'uko mubibona rero byameze neza, byahiye, byafatanye. Iyo bimeze bityo ushobora kubigaburira umwana wawe, ushobora no kubireka gatoya bigasa nk'ibigabanukamo amazi, kuko umwana aba agomba kurya ibiryo bidakomeye, bidafashe cyane, ariko nanone bitari amazi. Twabirekeye gutya, urabona ko ni ibiryo biri thick, bifashe, ariko kandi nanone bitagoranye kumira. Ngibyo ibiryo byacu, urabona ko ku ifoke biranombeka mu buryo bworoshye butagoranye, kandi biraryoshye. Mfite umubebe w'umwaka n'igice narabimuhaye, araryoherwa kabisa. Namwe mushobora kubigerageza mukabiteka mukareba, azabikunda umubebe wawe. Kandi ushobora no kugenda uhinduranya, nzabahereza recipes nyinshi ku bana bagiye batandukanye. Ikindi tubibutse, ibi biryo byanaribwa n'umwana w'amezi atandatu, umunani, byose bose babirya kubera yuko byujuje intungamubiri. Icyo batandukaniraho wenda ku mwana ugitangira kurya yakoresha ibiseye. Impamvu dusigamo tuno tuntu ntibinoge neza ni ukugira ngo umwana atangire kwitoza guhekenya cyangwa se kurisha n'amenyo, bizatuma amenyera. Twa twinyo twe tubiri twatangiye kumera, azajya kumera ibijigo yaramenye uburyo bahekenya, uburyo barya, kandi bitume aba mukuru abasha kurya ibiryo nk'iby'abantu bakuru. Ibisigaye ushobora kubibika mu gasorori gashyushya, bityo umwana wawe ukaza kubimugaburiraho n'izindi nshuro byamufasha. Bari twabahitiyemo uyu munsi, naho ubutaha mutubwire ibintu mwumva mushaka ko tuzabatekera. Gusa twebwe duteka dufite purpose y'ikintu runaka tugiye guteka kurusha guteka, kuko sindi professional cook, ahubwo ndi umuganga w'imirire. Tuzajya duteka bikurikije n'ikintu runaka tugiye gukora. Murakoze, naho ubutaha.